Ya, Sekavati. Yes. Sha, wahageze ryari se mwana? Hashize iminota 12 n'igice mageze. Kurebe na bari danger ahubwo imazama. Wambwiye ngo urame amakuru uranyibagiza. Wa mukobwa Claudine byagenze ute? Wa mukobwa rero nagize nya ira akabora k'agapira amwemeraho. Noneho hashize iminsi 2 ahita ntera uw'inyuma tu. Nawe uhora utira. Gute? Kandi narakubwiye itira ryawe. Ntirateze. Ubu ni imyenda nahera ko atari yawa mutiba. Oya, iyi narayiguze muhu. Wayiguze. Ariko nawe wamfashe ko ntari muhu. Gute se kandi? Ariko makanyaga. Reba ipantaro insaziyeho, reba. Yanditse ibideshire. Wabonye do reshyira mu majyara wize. Rero mwana, reka ngewe nkubwire, sibyo? Inaha abazunguzayi bagenda babunza imyenda. Hari akazunguzayi kirirwa gasererenga inahabi kagufiya kagufi. Kareshya n'ikiko ihene se cyangwa utukwagutera. Ikikwene ni ndende. Narakabajije ati: "We muzunguzayi, iyo myenda nangahe?" Ngo kitwa ndi? Gabanya utugambo mbwire Ntabwo kitwa ndi. mbizi se, niriwe nkabaza, reka reka. Ubwo se nta kuntu twakaka imyenda? We, ahubwo iyo story niyo nari nshaka kugira ngo tuganireho. Ahubwo ngaho mbwira, biragenda Ni gute? akantu kagufi, dore ko kareba urajya ukareba uke. Ni kagufi bimwe byasana None mwana. ubwo kujya mu biciro ni ukwigira hasi umuntu akiga. Kuko baba ako kadiro ni kagufi ubyumve. Rero tugiye gukora itekanike iyi imwe yonyine. Tugiye kugenda imyenda gafite yose tuyipime, tubwira ngo nangaye nangaye. Ndabyumva. Tumara kuyipima. Mutipe Twigendere. Nagaramye ahantu turengeye. Turamukarabya. Ahubwo twebwe Turamukarabya. Cyane, ahubwo tunyaruke tujye ku Gushimisha na kopisa kushimana na comedy nziza cyane n'ahandi uzisanga Makanyaga Empire. Kweto bimeze bite? Uretse sha, uretse. Noneho se sha, imyenda wayikuye hera? Iyi nayira mperuka kurangura i Dubai ejo bundi. Niho nayimanuje mu ndege. Noneho aka kagofero umutwe wawe umeze nk'uwa Dawidi kajyamo neza, ngenda kwambika sha, buretse. Aka kagofero nako ndi kubona ari Oya, neza. manza wambare n'ikote ariko wigere urebe. Kanambare ndebe ko nazajya gutaha. Wenda uyu muduri wawe wagira ngo ni uwa Semakoma birajyamo da. Ndebe ko nazajya gutaha bwa bukwe bwa Kazungu nambaye neza da. Ahe, kwambara neza gusa, hano mfite n'agashati. Oya, nta shati nshaka, amashati ndayafite. Kubona bitakubereye mwa, ongera uri gushyiramo Neza sha. akagofero urebe. Mwese sha, muri kumbwira ngo nangahe? Ibyo ngibyo byose hamwe urankubita inoti ya 7 se. 7 nka? Ni 7 mwana. Njye reka manze mubwire. Uzi urugendo mva nakoze mva mu ndege? Mfite inote wenda yakine da, niyo wambabarira rwose. Oya, kire byo ntabwo byavamo agashati kanjye urampereza niba ari 4 mwana. Ngare reka twumvikane, twumvikana. Ngare reka mwiguranga kositimu gusa, nubundi ingofero ntabwo nzajya nonda amafumbire. Nabiranguriye hamwe, ngomba kubicururiza hamwe bakampa amafaranga menshi. Ngare reka twumvikane rero, kweto kweto kweto, twumvikane. Njye ndi kumva ushaka kunaniza. Njyewe ndaguha inoti 1000 wenda aka kositimu gusa. Nkubita 5 wumve ko hari aho nakora. Ese 5 mwa? Nkubita 5 nigendere. Ubundi nta hantu kageze gacika. Kote ukuntu bikubereye neza wagira ngo niyo baripimye. Erega n'ubundi shawe dore noneho gusa nari mfite mwana ubu ngubu. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba, kera n'ingofero ndayigura note. Yego sha, ako sha, uri uti mbwa bujya bwose buriya, mbaye neza, mbaye umusitari neza. Umunywanyi wanjye. Bite ikabutura? Kabutura kabutura. None nese man. Bimeze bite se? Ku mwaka wataje se muki? Hari akagabo turi gushaka. Mumbwire reka. Waba ukazi? Akahe? Akazunguzayi kari kugenda kisiranga gakata hirya hino izi karitsiye. Kariya kareshya nk'impyiko y'ihene. Ntabwo nakubwira. Nako na nta Mubwiye ko mugiye gukambura. Dore nawe. Gafite ibyango. Ibyo ni bikubwiye ko tugiye gukambura. Aha. Twebwe dushaka ibyangwe kaporo. Ibyangwe. Ahubwo wewe komeza ugende. Komeza ugende umusore. Kabutura, ntaribi ntaribi, tuzahuza ntaribi. Naribi naribi. Ubuzima buraryoha bikarushaho bifite. Ndi kubona yicaye hano ku muhanda mwa. Sha, nicaye. Uyu munsi mfite utwenda twiza. Nguko kamupira uruhara rwawe kahita kajyamo neza. Baranakongeza se? Kongeza gusa sa, ubwo baranakagabanya ibyangwe mba Narabuze. nabazaniye. Ibyangwe katureba akazi. Eho. Wewe ambara. Kwetu. Makanyaga Empire with pleasure and advice. None bafite ni Nyagasani Mana yanjye, noneho igishoro cyanjye barakimasa bigenzanira. Kankomeze nigenda, ariko iriya mbwa nyifashe ni uguhita nyiha nyina na nyirakuru. Mbwa ya mbere bayitwaye, ariko aya ntabwo ndaburamo make da. Muzunguzayi muzunguzayi. Muzunguza. Mwe murimo abakiriya bitewe n'ukuntu ndi kubabona, nta nubwo ndabahemba. Akasa ntabwo mu Ngako ni inoti ya 500 yonyine. 500. Ntabwo ndi guhenda. 2700. Mbese muri muzunguza. Umva, ariko muzunguza, ubundi kuva na kera niho nemera. Ubundi rero Niho uzana imyenda original. Imyenda mapfite. Ndebera kamere. Kukubera gusa se ahubwo umudigi wawe wagiyemo neza. Kavatiri nawe, kavatiri nawe, umudigi. Kavatiri we, gabanya amagambo, pfungira cyo pfungira. Buretse mfungira muzunguza. Ndagufungira se, ngenda bigukorera. Pfungira. Nanjye uramfungira. Mbega, mbega, mbega! Mfungira. Mbega, dore icyangwa yewe we! Ubundi kavatiri, njye narakubwiye, uyu muzunguzayi niwe wenyine uzana ibintu inaha mu Rwanda biri original. Uzana ibintu original. Muzunguza, ujya kugura utuntu, ukagura utuntu mureshya ubona. Ubirangurira Dubai se? Dubai se? Kandi nawe ujya Dubai? Dubai y'i Kigali se? Gabanya amagambo rero. Kigali. Gabanya amagambo, gabanya Ariko weho aho ngaho. gabanya amagambo. Muba mutangiye kumenyera ku byanjye. Oya, ceceka. Sinjye ndabafungira fungira, oya, ariko nibyo. Nawe ni muzunguza. N'ubundi Ubundi utamfungiye. ngenda ndakwemera ako kavati, nubwo aka kantu kareshya, nubwo aka kantu kareshya n'impyiko y'ihene. Ugutwi kwa kuteri uramugira ngo Ni ni ugutwi uwawe, ugutwi cyane. kwa kuteri. Ako kavati. Cyangwa ndagifite. Nizere ko nawe ubyemera, muzunguza. Ubuzima buraryoha bikarushaho ifite ibigushimisha nako bisa kushimana na comedy nziza cyane n'ahandi uzisanga. Makanyaga Empire niho twibera, nawe ntutagwe n'ibyishimo n'inyigisho nziza cyane. Makanyaga Empire, mix pleasure and advice ayo. Tugiye kutakurikiye se? Kavatiri rero, urabona imyenda tuyibye ku neza rero. Ubwo ngubwo, ubwo iyi shati uratwara iyi, ntwara iyi ngiyi. Ndatwara iyi, utwara iyo ngiyi. Ako se kavati, wajya ubyemera? Ndatwara iyi, utwara iyo ngiyi. Ako se reba kano gashati, uri kukangira iki? Ahubwo aka ngaka. Reba di, reba. Ahubwo reka nkubaze. Eh. Iyi ngiyi wayikundiye iki? Ikibazo rero, ikintu rero iki ngiki natumye nyikundira. Wayikundiye iki? Mu rugo barambwiye ngo imituku niyo myiza ako. Imituku ni mibi. Wewe hari igihe uzahura na cya kintu bita imbata. Ako wowe Ubu ubyemeye. uzi ibintu izagukorera. Padiri yarambwiye ngo uzajya mu ijuru, kandi mu ijuru reba hasa umweru. Rero nawe reba harimo ake yo konde by'Imana sha. Ahubwo njyewe mu rugo barambwiye ngo nkunda inyama, kandi inyama zisa n'umutuku, hano harimo umutuku. Kavati, wagiye wemera kuko. Nemera iki ahubwo? Zana hano. Wowe. Wereke. Akira. Uri kureba, akira, enda uri kureba ishati atari Ah, nziza. oya oya, impa, ndabyanze. Kavati, wabyemeye kuko nkaguha ishati? Ntabwo mbyemera. Ase ubundi, Ndabyemezwa n'iki? Ubu katurebe iyo ndahitamo. Uri kureba. Uri kureba inziza ni iyihe se? Inziza. Inziza ni iyihe? Kavatiri we, dore wa muzunguza, ireba nyabu. Ashira Makanyaga Empire.